Muraho neza, ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Amazina yanjye nitwa Niwe Paulin. Nkaba nagira ubuntu bwo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana muri aka kanya. Nkaba nshimira Himbaza TV ikomeje gutanga umwanya muri iki gihe kitoroshye kugira ngo ubutumwa bw'Imana bukomeze kugera kure hashoboka, kandi ubutumwa bwiza bugere kuri benshi, gakomeza guhereza opportunity abavuga butumwa ndetse n'abashumba batandukanye kugira ngo ijambo ry'Imana ryaguke. Imana ibaho umugisha na timu yose iri nyuma yaho. Reka rero dusenge, shimira Imana kubw'uyu mwanya. Ndagize Imana kubwira ijambo rigiye gutambuka, hanyuma twumve icyo Imana yatubwiye. Data, ndagushimiye kubw'iki gitondo cyiza, ndagushimiye kubw'uyu mwanya udasanzwe. Ndabizi neza ko atari impanuka cyangwa se bitapfuye kuba gutyo, ahubwo ari uko wabishatse kandi ugira ngo ugire icyo ukora mu mitima yacu. Ntaba ari ngewe ugiye kurivuga, ahubwo umwuka wawe aze agira icyo avuga gikomeye cyane. Abagiye kuryumva bahishurirwe byinshi bitandukanye kandi ribashe kubahindura, kuko ijambo ryawe rirambwira ngo kumva ijambo gusa ukagenda ntirigira icyo rihindura, ngo ni nko kwireba mu ndorerwamo warangiza ukiyibagirwa. Ariko ndabizi neza ntashidikanya ko muri uyu mwanya ugiye gukora igikomeye cyane kugira ngo abari ngewe ndetse n'abaryumva tubashe guhindurwa naryo. Mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Haleluya. So uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ikintu gikomeye cyane. Ndavuga wenda n'iki twakora kugira ngo tunezeze Imana. Ni ikintu umuntu wese ashobora kwibaza, aho yaba ari wese nk'umukristo, akavuga ati niki kintu ushobora gukora kugira ngo nezeze Imana. Waba uri umukristo, waba utari umukristo, waba ukijijwe, waba umaze igihe kirekire, icyo ni ikibazo umuntu wese akwiriye kwibaza. Ubaye utarakibaza, bishoboka ko utaba ufite umuhate wo gukorera Imana, kubera ko umuntu wese ufite umuhate wo gukorera Imana aba yibaza ikintu ashobora gukora kugira ngo kinezeze Imana. So ibyo bibazo rero byose twibaza harimo n'icyo ngicyo, ndashimira Imana yuko Bibiliya yatanze igisubizo cyabyo. Tubona mu ijambo ry'Imana n'ibyo tugiye kureba. Paulo we yarabivuze neza mu Efeso 5:10, aravuga ngo nimushakashake cyane icyanezeza Umwami Imana. So natwe rero nk'abakristo dukwiye kwibaza niki kintu dushobora gukorera Imana kikayikora ku mutima ikanezerwa. Niki kintu dushobora gukorera Imana ikishima muri yo, aho iri ganje ijabiro, umutima wayo ugakorwaho. Ni byinshi cyane abantu benshi bumva bakorera Imana, ariko tugiye kureba icy'ingenzi cyangwa se icyo Bibiliya itubwira dushobora gukora tukanezeza Imana cyangwa se tugakora ku mutima w'Imana. Ndagira ngo nange wo gatoya, urabona nk'iyo ufite umukunzi, ufite inshuti yawe mukundana mu buzima busanzwe, cyangwa se ufite umubyeyi, cyangwa se ufite umuntu ukuba hafi ku mutima. Iyo ushaka kumukora ku mutima cyangwa ushaka kumunezeza, ugomba kumenya neza icyo ashaka cyangwa se icyo yifuza cyangwa se icyamukora ku mutima kugira ngo ubashe kumunezeza. Iyo utabimenye, ugerageza gukoresha ibintu byawe byose, ugakoresha ingufu, ugakoresha imbaraga, ugakoresha imirimo myinshi cyane, ndetse hamwe na hamwe ukavunika, kubera ko uba utarasobanukirwa igikwiriye kunezeza uwo muntu. So rero umuntu uzi ubwenge cyangwa se wasobanukiwe akwiriye gufata igihe kinini, ahubwo akabanza akiga icyo uwo mukunzi we akunda kugira ngo kitazamufata igihe cyo kubikora hanyuma akamunezeza. Ndaba nk'urugero, nk'iyo wubatse inzu, aho kugira ngo uyubake umunsi umwe ariko ihita isenyuka, wafata igihe cy'umwaka wose wiga uburyo ushobora kuyubaka, warangiza ukayubaka mu gihe gitoya kirambye. So rero ni nk'uko nguko rero kunezeza Umwami wacu dukwiriye kubanza kumenya icyo ashima. Naho reka nitange urugero nkanjye ntaramenya icyo Umwami Imana ashima cyangwa se icyo Imana ikunda.
nakunze gukora cyane ibintu byinshi bitandukanye, imirimo itandukanye, nkibwira ko ibyo nayihereza cyangwa se ibyo nakora, gufasha abantu, kuzinduka kare mu rusengero, nkibwira ko hari ikintu natanze nigomwe ku buzima bwanjye, icyo kintu kiri bukore ku mutima w'Imana, ndetse nkagwa no mu mutego wo gusa nkaho nyigurije, nkaho ari banki. Hari igihe kinini nigeze mfata Imana nkaho ari banki, nkajya nyiguriza imirimo, nkayiguriza ibyo nakoze, narangiza nkayijya imbere nkayibwira ngo Mana niba uzabyibuke, niba uzabinyibukireho, nibwira yuko ibyo nakoze byayinejeje, nanjye umunsi umwe izanyibukira ku byo nakoze. Ariko nza gusanga nibeshye cyane. Naba mfite nk'ibihumbi 5, nkagenda ngafasha umuntu, nkamuhereza amafaranga, nkamubwira nti akira mwene data, ariko ari uko ntamukunze, atari uko mukunze cyangwa se atari uko mbyishimiye, ahubwo ngira ngo ngurize ya Mana, hanyuma igihe nzagera mu kibazo runaka nzayibwire ngo Mana nabiriya uzabinyibukireho. Nkazinduka kare mu rusengero, ngategura intebe, ngakora byose, ngakoropa, ngakora n'imirimo itari yanjye, ngakora n'ubuprotokole n'ibiki byose, kugira ngo ibyo bintu Imana nibibona ivuge ngo mfite umuntu ukora hariya hepfo, mfite umuntu ugira icyo akora mu rusengero, mfite umuntu ugira icyo afasha abandi, reka uyu muntu nzamwibukireho. Ariko naje gusanga ko ibyo byose nabikoraga mfite purpose cyangwa se mfite intumbero imwe yonyine yo kugira ngo nezeze Imana, nyikore ku mutima, hanyuma nayo ningira ikintu nyikeneraho cyangwa se ningira ikintu nyishakaho, nzayibwire ngo Mana urabizi neza ko ndi umuntu witanga, ndi umuntu ukora, ndi umuntu ugira ikintu ukora gikomeye cyane, uzabinyibukireho bino bintu. So rero ntaramenya ikinezeza Imana, ibyo bintu byaramvunnye cyane, naravunitse. Noneho rimwe na rimwe nabona igisubizo nakeneraga ku Mana bigatuma ncika intege. Murabona iyo nk'abantu tubabwiye, nk'abakozi b'Imana, tukabwira abantu, twigisha abantu, tubabwira ko bakwiriye gukorera Imana, hanyuma nyuma y'uko kuyikorera bazabona umugisha cyangwa se hari ibintu byinshi bazakuramo, bazasaruramo. Iyo uwo muntu umubwiye icyo kintu, abikora ari cyo kintu cyonyine ategereje. Iyo atakibonyemo ahita ava mu gakiza, iyo afashe amafaranga yakayatanga azi ko buri buke abona ayikubye 2 cyangwa se ayikubye 3, yatayabonye ava mu gakiza cyangwa se akadufata nk'abayescro. Ariko Imana tugomba kumenya neza ko umugisha ntabwo ukorera undi mugisha. Iyo usomye mu Efeso igice cya 2 umurongo wa 10, aravuga ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. So rero nta murimo n'umwe ushobora guhimba wowe ubwawe kugira ngo uvuge ko ari mushyashya imbere y'Imana. Imirimo yose dukora, ibyo dukora byose, Imana y'ubwayo yarangije kubiduhera muri Kristo Yesu. Nta kintu na kimwe umukristo ashobora gukora narangiza ngo agikangisha Imana, yibwire ngo Mana iki kintu nagikoze, nawe urabibona ko nagikoze, nakoresheje ingufu zanjye. Ariko umenye neza ko izo ngufu wakoresheje n'ubundi ni ingufu z'Imana yaguhaye, n'ubuntu wagiriwe imbere y'Imana kugira ngo iguhereze izo mbaraga zo kugira icyo wakora. Nawe rero imirimo yose, umugisha wose wakiriye, imigisha yose ufite, ayo mafaranga nimba ari amafaranga 5,000 ugiye kuyafashisha umuntu, menya neza ko nta mugisha, uwo mugisha ayo mafaranga 5,000 ufite ni umugisha ubwawo. So rero nta kintu ushobora gufata uwo mugisha ngo kigure undi mugisha. Menya neza ko ibyo ufite ari umugisha, ahubwo uyakoreshe nk'ushimira Imana yo yamaze kuyaguhereza. So rero icyo cyo kuvuga ko Imana izabinyibukireho cyangwa se Imana izama umugisha, tukirengagiza ko ibyo dufite byo ari umugisha imbere y'Imana, tuba twibeshye. Rero wambaza ngo nyuma y'ibi byose mvuze, ni iki kintu gishobora kunezeza Imana? Ni iki kintu gishobora gukora ku mutima w'Imana? Nta kindi. Tugisanga mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa 6, Bibiliya tubwira ngo kuko bidashoboka rwose ko utizera adashobora kunezeza Imana. So ikintu cyonyine gishobora kunezeza Imana, gishobora gukora ku mutima w'Imana, ni ukwizera. Nuko wizera umwana wayo, nuko wizera Imana kandi ukayizeza umutima wawe wose. So iyo bikoze ikintu cyose kiri andewore yo kwizera, ntabwo ushobora kunezeza Imana. Kandi tugiye kubona kwizera icyari cyo kijyanye n'urukundo, gihuye n'urukundo, atari ukwizera kuri duhabwa bisanzwe nk'ubuntu bw'Imana. Iyo umuntu agiye gukizwa, ubuntu bw'Imana bumuzaho, akizera izina rya Yesu Kristo, yarangiza agakizwa. So ntabwo ari uko kwizera mvuga guhabwa n'Uwiteka umuntu yizeza umutima we iyo agikizwa. Ndavuga kwizera duhabwa
twiga cyangwa se dukora nk'abakozi b'Imana cyangwa se nk'abantu bamenye Imana. Uko kwizera Bibiliya itukwereka nk'itegeko, ntabwo ari ubuntu duhabwa, ntabwo ari icyo duhabwa nk'uko kuriya kwizera kwa mbere kuduhesha agakiza kuri, ahubwo ni itegeko ry'Imana turi buze kubibona hepfo mu mirongo iri bukurikire. Uko kwizera rero guhabwa n'urukundo dushobora kubisoma muri Yohana wa mbere umurongo wa 3 igice cya 20 umurongo wa 23, igice cya 3 umurongo wa 23. Yohana wa mbere igice cya 3 umurongo wa 23 uravuga ngo itegeko ryaro, reka mere ku murongo wa 21, avuga ngo bakundwa, imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana, kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. Umurongo wa 23 uravuga ngo itegeko ryayo niri, nuko twizera izina ry'umwana wayo Yesu Kristo, tugakundana nkuko yadukunze. Murumva rero ko kwizera izina rya Yesu Kristo ni itegeko Imana yatanze. Uko kwizera rero kungana n'urukundo. Murana ko hano itegeko baduhaye ni itegeko ry'Imana niri, ngo nuko twizera izina ry'umwana wayo, ubwo n'ubwa mbere, ngo twarangiza tugakundana nkuko yadukunze. Ayo ni amategeko abiri agendana. Kwizera kumeze nkaho ari urukundo. Mu yandi magambo, iyo ukoze ikintu ntugikorana urukundo cyangwa se ntugikorane kwizera, icyo kintu kiba kiri kure cyane y'uburyo gishobora gukora ku mutima w'Imana. Ndabaha nk'urugero, hari nk'imirimo myinshi dukora nk'iyo ngiyo yose nababwiye, dutega Imana iminsi tuyibwira ngo Mana, hari icyo nakoze ariko nawe uzagira icyo ukora, dusa nkaho tuyiguriza, dusa nkaho dufata credit muri banki. Ibyo byose iyo turi kubikora ntabwo dushobora gukora ku mutima w'Imana, kuko hatabayeho ko hari icyo Imana yakora, ibyo bintu ntabwo twaba tukibikora, nta nubwo byadushishikaza kubikora, kuko ibyinshi twabikoraga cyangwa se tubikora bamwe muri twebwe tugira ngo Imana gusa igire iko itubona cyangwa se igire ikizaduhembera muri ibyo bintu. Ariko ndagira ngo mbabwize ukuri yuko Imana yarangije gukora, yarangije kuduhereza, yarangije kugira icyo ikora, ahubwo nitwe turi mu mwenda. Bibiliya tubwira ngo bakristo bakundwa bene data, ngo ntagire undi mwenda n'umwe mujyamo usibye umwenda w'urukundo. Ikintu cyose rero duhereza Imana, nta wundi mwenda dufite Imana, nta wundi mwenda tuvuga ngo Mana turaguhereje, turakugurije nawe uzatwishyure. Umwenda wonyine dufite imbere y'amaso y'Imana ni umwenda wo gukundana, ni umwenda w'urukundo, ni umwenda wo kugira ngo ibyo dukora byose duhatwe n'urukundo. Bibiliya iratubwira ngo urukundo rw'Imana ruraduhata. Iyo usomye nko mu Bakorino ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 14, Bibiliya iratubwira ngo urukundo rw'Imana ruraduhata, ngo kuko twabwirijwe neza cyangwa se twamwenye neza yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye. Rero nta kintu na kimwe gishobora kunezeza Imana mu gihe cyose ibyo ukoze utabihatwa n'urukundo. Nk'ubu mubona amagaza ahangaha ndi kuvuga ijambo ry'Imana cyangwa se ndi kuvuga ubutumwa bwiza, hari uburyo nabikoraga nzi neza ko ndi mu kazi, Imana nimva hano ndi buyishyuze, nkayibwira ngo Mana mvuye rero mu murimo wawe, mvuye mu kazi kawe, nawe kora ibyanjye. Nkasa nkaho ntakoreye urukundo cyangwa se ntabikoranye urukundo mu byo ndi gukora, ahubwo ngasa nkaho nshaka ko Imana ibyo nkoze igomba kubinyibukiraho uko byagenda kose. Nkayibwira ngo niriwe mu murimo wawe, umunsi wose nawutaye ndi kugukorera, umunsi wose nawutaye ndi kukuvugira. Mana rero nanjye urabibona biriya byanjye bindi ubikemure. Imana iyo yicaye mu ijuru cyangwa se iri muri twebwe uko ibibona, ibivuga ngo uyu muntu nta rukundo na rumwe afite, nta rukundo afitiye umurimo wanjye, ahubwo ibyo ari gukora byose ndabona ari ukunguriza, cyangwa se iyaba nta kintu na kimwe nakamwishyuye ibi bintu ntiyari kubikora. Mu yandi magambo, ntari guhatwa n'urukundo, ahubwo ari guhatwa n'ibyo ngomba kumwishyura nyuma yaho. Amen. Ibindi byose rero twakora tubikoreye andehoro y'urukundo rw'Imana ni ubusa. Iyo usomye nko mu Bagalatiya igice cya 2 umurongo wa 20, Bibiliya ivuga ngo nabambanywe na Kristo, ariko sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uri muri njyewe, ngo ibyo nkora byose ndi muri uyu mubiri bikoreshwa no kwizera. Uwo ni Paulo wabivuga, aravuga ngo imirimo yose nkora cyangwa se ibyo nkora byose ndi muri uyu mubiri bikoreshwa no kwizera. Ibintu byose rero wakora udakoreshejwe no kwizera cyangwa se udakoreshejwe n'urukundo ruguhata ngo aba ari cyo kintu cya mbere kigusunika gukora ibyo bintu ukora, nta kintu na kimwe gishobora gukora ku mutima w'Imana.
mwabonye neza ko abafarisayo nicyo kintu Yesu yaje abarega. Bari abantu bakora imirimo kandi nta nabo barashaka gukora, bari abantu bagengwa n'imirimo, bari abantu bagengwa n'amategeko, bari abantu bagengwa n'imihango, ndetse bakabikora neza kurusha abandi bantu bose. Ariko Yesu aje arababwira ngo ibyo byose nta kintu na kimwe gishobora kubagezaho mu gihe byose mutabikoranye urukundo. Turaza kubibona hano hepfo aho bamubajije imirimo yose, barangiza bakamubaza umurimo ukwiriye kuruta indi mirimo yose kugira ngo banezeze Imana. Muraza kubona igisubizo yabahaye. So rero iyo uri gukora imirimo yose ukayikorera andehoro yo kwizera, uba utari gukorera Imana uko bikwiriye. So iyo usomye mu Batesalonike ba mbere, uyu munsi nateguye imirongo myinshi y'ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kumenya neza tudategwa, cyangwa se tubashe gusobanukirwa neza uko Imana itubwira. Abatesalonike, urwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike, igice cya mbere umurongo wa 11, Bibiliya ivuga ngo nicyo gituma tubasabira iteka, oni Paulo, ngo nicyo gituma tubasabira iteka ngo Imana yacu batekereze ko mumeze nk'uko bikwiriye abahamagawe nayo, kandi isohoresha imbaraga imyifurize yanyu yose n'imirimo yanyu yose iva ku kwizera. Murumva hano Paulo arimo arasabira Abatesalonike ababwira ngo ntabwo tubasengera rimwe, ntabwo tubasengera kabiri, tubasengera ubutitsa, tubasengera iteka, kugira ngo Imana isohoreshe imbaraga imirimo yanyu yose iva mu kwizera. Mu yandi magambo, hari imirimo itava mu kwizera. So hano niyo mpamvu ya specifies akavuga ngo imirimo iva mu kwizera. So imirimo iva mu kwizera ni iyihe? Ni ya mirimo yose ihatwa n'urukundo rw'Imana, ufitiye urukundo rw'Imana, utagize icyo utega, utagize icyo ukora. Ibi ngibi muzabisanga cyane ku bantu. Nanjye nakunze guhiga imihigo myinshi cyane, nkabwira Imana nkayibwira ngo Mana nunkura muri iki kibazo nzagukorera. Ariko ndagira ngo mbabwire abantu bahiga imihigo nk'iyo ngiyo, gukorera Imana ari uko ibanje kugira icyo ikora, ibyo ngibyo biri andehoro y'urukundo rw'Imana. Kubera ko waba uraye, waba bagusoye mu nzu, ntabwo ukwiriye gukorera Imana ari uko Imana yabanje kuguha indi nzu cyangwa se yabanje kuguha ibyo kurya. Ukwiriye gukorera Imana. Bibiliya nivuga neza ngo Imana no mu rupfu rwacu izamanuka ijyane natwe, tuzagendana nayo, tuzapfana nayo, tumanukane ndetse tunazukane nayo mu buryo buzagaragarira abana b'abantu. Nubwo iyo ukijijwe ibyo bintu biba mu buryo bw'umwuka, ariko n'ubundi no mu gupfa kwawe kw'abantu bose baratujyanira usoro, ngo Uwiteka cyangwa se Kristo amanukana nawe kugeza ikuzimu, kugeza igihe uzagaragarira uzutse. Rero nta kintu na kimwe mu mihigo yawe, mu byo uhiga, mu byo uhigira Imana, kuramo ko ugomba gukorera Imana ari uko yabanje kugira icyo ikora. Ngo Mana nzagushimira imbere y'iteraniro nugira icyo ukora, aka kazi nukama nzashima imbere y'iteraniro. Ntabwo Imana ikwiriye gushimwa ari uko yari icyo yakoze. Bibiliya iravuga ngo imihigo, kwitanga cyangwa se ibitambo dukwiriye gutanga imbere y'Imana, ibyo dukwiriye gutambira Imana harimo no gushima, harimo n'amashimwe. Bibiliya ivuga ngo iminwa yacu ikwiriye guhimbaza Uwiteka anytime, igihe cyose, bitarebye ngo nuko twaburaye, bitarebye ngo nuko twagize icyo tubona imbere y'Imana, ahubwo iteka ryose aho turi hose dukwiriye guhimbaza Imana, dukwiriye kunezererwa Imana, dukwiriye kwizamurira amashimwe. Bibiliya iratubwira ngo mu bibi no mu byiza duhore dushima. Ntabwo yigeze ivuga ikimwe gusa muri ibyo, ivuge ngo nimwishima aribwo muzajya muhimbaza Imana. No, mu bibi no mu byiza. Niyo mpamvu rero imirimo yacu yose twifuza ihaswe n'urukundo rw'Imana, ngo Imana izayisohoresha imbaraga bitarebye uko tubitekereza. Ndaba nk'urugero, wenda ushobora kwibaza ngo nk'uwo murimo nshobora gutekereza uhaswe n'urukundo rw'Imana no wuhe murimo? Ndaba nk'urugero, urabona nk'ubu mfite nko kuba mfite ibyo kurya cyangwa se ntafite ibyo kurya bihagije, ariko nkumva ndahatwa cyane ko Imana yantera iteka nkabona amafaranga cyangwa se nkatunga cyangwa se nkabona ibyo kurya bihagije, nkumva muri ngewe ndababazwa n'abantu bashonje, ndababazwa n'abantu bababaye hanze, baburara, bicwa n'inzara. Nkavuga ni Mana uko byanyura kose ndamutse mbonye icyo mbona, bari abantu nibo bantu ba mbere babanza kurya. Urumva uwo murimo wawe nta guhatwa no kugira ngo unezeze abantu bakubone, ariko
urahatwa cyane no kugira ngo abantu barye bahage. So rero iyo Imana ibona iyo myifurize yawe cyangwa se iyo mirimo yawe ituruka mu kwizera, mu rukundo rw'Imana ufitiye Imana ibisohoresha imbaraga. Ariko rero hari abantu uzasanga kugira ngo njyewe Imana nimpa amafaranga ni ukuri nzafasha abantu, koko kumva arabifite ariko mu mutima we adahatwa n'urukundo, ahubwo agira ngo nawe azagere kuri televiziyo babone yuko yafashije abantu benshi, yakoze campaign yo gufasha abantu, yageze kuri televiziyo agahamagara abanyamakuru, agahamagara Himbaza TV akayibwira ngo nimuze mujye kureba aho natanze ibintu, natanze ibikoresho, abantu barye, abantu banywe, nibarangiza bankomera amashyi. Ariko biravuga ngo ingororano y'uwo muntu ibirangiriye aho ngaho, kuko nyuma y'ayo mashyi, nyuma y'uko ko abantu bose bamubonye, biba birangiriye aho ngaho. Ariko ukuboko kumwe ni gutanga, ukundi ntikukabimenye. So rero iryo ni ryo banga ryo kunezeza Imana. Uwo ni wo mutima ukora ku Mana, ni wo mutima wonyine ushobora kunezeza Imana. Rero tuve mu mihigo yo gutega Imana iminsi, yo kuyibwira ngo Mana kora iki ngiki nugikora nanjye nzagushimira, kora iki ngiki nugikora nanjye nzatanga ituro mu rusengero, kora iki ngiki nugikora nanjye nzafasha runaka. Iyo mihigo tuyiveho rwose. Yari yo mu isezerano rya kera, kuko n'ubundi batsindishirizwaga n'imirimo, ariko mu isezerano rishya dutsindishirizwa no kwizera, mu isezerano rishya dutsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana. So rero Imana yatugiriye ubuntu, yarangije kudukunda kera, dukwiriye natwe kugendera muri urwo rukundo. Muribuka neza itegeko Yesu yahereje abantu, yahereje abigishwa be, yarababwiye ngo nuko mbahaye itegeko rishyashya, ngo nuko mukundane nk'uko nanjye nabakunze. Kristo yadukunze gute? Kristo yadukunze nta kiguzi na kimwe dutanze. Kristo yadukunze nta kintu na kimwe tubanje gutanga. Bibiliya tubwira ngo nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane, ntabwo ari twe twabanje kuyikunda. Yanayubwiye abigishwa arababwira ngo sinjye wabatoranije, aho simwe mwantoranije ahubwo ninjye wabatoranije, simwe mwankunze ahubwo ninjye wabakunze mbere. So Imana yadukunze mbere, idukunda tukiri urusoro mu nda ya mama, tutaranabona ijuru, tutarabona izuba, tutaraba n'urusoro mu nda za ba mama. Iradukunda, iradutoranya, iduhitamo, irangije iradupfira. Bamwe mu bana bacu bazisanga Yesu yararangije kubapfira, yararangije kubababarira, so bakeneye gusa kwakira izo mbabazi. Urwo rukundo rero ntabwo ushobora kurufata ngo urugure cyangwa se ushake ibyo ukora byose kurushinganisha hanyuma ngo ukenere ko Imana izagira icyo ikora nyuma yaho. Yarangije gukora, Imana yarangije kudukunda. Icyo dukwiriye gukora gusa nuko dukwiriye kuyitura tuyinezererwa, ibyo dukora byose tukabinezerwa. Kandi umukristo ubayeho muri ubwo buzima ntajya ananirwa, ntajya yumva agakiza kamurambi. Hari abantu benshi bajya bavuga ngo agakiza k'Imana kararushya, agakiza k'Imana kararambirwa. Nibyo gashobora kuba kakurushya kubera yuko ibyo ukora utari kubona result yabyo ako kanya. Ariko umuntu wese ukora ibintu byose abikunze, uzareba akazi kose ukora ugakunze, iyo ugakora ugakunze ugashyizeho umutima wawe wose, umuntu ababona kuvunika ariko muri wowe ubyishimiye, uba wumva ari ikintu, uba wumva ari passion yawe, uba wumva ari ikintu ukunze, uba wumva ari ikintu unezerewe. Ariko kuba wahaguruka hano ukajya kuvuga ubutumwa, nejo ukabikora, nejo ubundi ukabikora, ukwezi kugashira utegereje ko hari ikintu Imana ikora, ukabona nta kintu Imana iri gukora, nawe ubwawe warambirwa. Kubera ko umuntu wese ukorera ibihembo, iyo abona igihembo cye kitari kuza vuba vuba acika intege. Bibiliya iratubwira mu Baroma 4:4, Bibiliya iratubwira ngo nuko rero ngo ukorera ibihembo ngo iyo amaze kubibona ngo ibyo bintu abonye ngo ntago bibirwa nk'ubuntu, ngo ahubwo bifata nk'ubwishyu. Ngo niyo mpamvu rero ngo twebwe nk'abakozi b'Imana tudakwiriye gukorera ubwishyu cyangwa se igihembo, ahubwo dukwiriye gukorera nk'abakunda Imana, nk'ubuntu bw'Imana yatugiriye ikaturagiza uno murimo. So rero aho uri hose, ibyo uri gukora byose, wihatwa nuko hari icyo Imana igomba gukora nyuma y'umurimo wawe, ahubwo hatwa n'urukundo ufitiye Imana. Ntabwo uzarambirwa, uyu murimo ntuzakurambira. Iyo usomye muri Yohana wa mbere igice cya 5 umurongo wa 3 aratubwira ngo amategeko y'Imana arahari, ngo ariko ngo ayo mategeko ntarushya. Iyo usomye ku murongo wa 4 iryo tegeko bararikwereka ngo itegeko ry'Imana ritarushya ni ukwizera umwana w'Imana Yesu Kristo, ngo ukamukunda nk'uko yadukunze. So rero ayo mategeko y'Imana atarushya, ntabwo abavuga ko birushya ni abandi bagendera n'ubundi mu mategeko, bakavuga ko cyangwa se mu mirimo bagashaka kunezeza Imana bagendeye muri performance zabo. Iyo unejeje Imana ugendeye muri performance yawe, ntabwo uramba, uraruha kandi ukavunika, kubera ko ibyo uri gukora aba ari ibintu ushaka kunezeza Imana ubikoresheje n'imbaraga zawe n'imirimo yawe. Ariko iyo uhaswe n'urukundo, n'umwaka urashira, n'imyaka 2 igashira, ugahura n'abantu bakakubwira ngo ariko nanjye njya mpura nabo, bakambwira ngo ariko reka kubaze ubu ngubu ko waretse kuririmba indirimbo zisanzwe, hari amahita ari hanze,
kera nararirimbaga ku batarabizi, nageragezaga kuririmba indirimbo zisanzwe, nkagerageza kugera mu bitaramo bitandukanye, ariko abo duhuye twahuraga muri icyo gihe barambaza ngo ariko nkawe imyaka umaze 2-3 ukijijwe bikumariye iki? Niki kintu kigufasha muri ibyo bintu ukora? Ko mbona nta kintu urahindukaho, ko mbona ubwo ntuvunikira gusa waje tugakora hit, waje kandi abo bantu babimbwira koko ngasanga bafite indirimbo zikunzwe hanze. So uri umuntu ukorera ibihembo ugashaka ko Imana igira iki gukora, nawe iyo wirebye usanga koko nta kintu cyahatara urageraho, ariko mu buryo bw'umwuka no mu buryo busanzwe Imana ibiri gutegura cyangwa se yarateguye uba ukeneye gusa kwakira, kiba ari kinini cyane kurusha bimwe uba warasize hanze. So ibyo bintu rero iyo utabikorana urukundo ucika intege, n'umuntu yaguhamagara ugatangira kumwishyuza. Himbaza TV yakubwira ati ngwino utanga ubutumwa, ukayibwira ati munshakira agatike, munshakire amafaranga ya naya mbone kuza, mungire gutya. So igihe cyose utangiye gushakira amafaranga kubera ko wabuze icyo Imana ikora, warutegereje Imana, ibyo warutegereje imbere y'Imana ntubibonye, ugatangira kubishakira mu bantu, icyo gihe uri gutandukira kubera ko ntabwo warasobanukiwe neza igikwiriye gukora ku mutima w'Imana. So rero igikwiriye gukora ku mutima w'Imana, bene data, nta kindi nuko ibyo ukora byose ubikorana urukundo, ibyo ukora byose witanga nk'uko Kristo yitanze. Kristo yitangiye itorero, Bibiliya iratubwira ngo natwe dukwiriye kwitangira, bene data. So rero umuntu wese ufite urukundo, umuntu wese uhatwa n'urukundo, ntarebera kuri ibyo ngibyo. Rero reka soreza ahangaha, mbanze nsome icyanditswe kimwe cyangwa 2, ubundi dusoze dusenga Imana, dushimira Imana. Ndizera neza ko message iraba yatambutse. So tugiye gusoma Yohana igice cya 6, turebe neza inkuru y'abafarisayo cyangwa se y'abantu bose bakurikiraga Yesu, uburyo bamubajije ngo abereke umurimo uruta iyindi mirimo yose bashobora gukora kugira ngo banezeze Imana. Turayisanga muri Yohana igice cya 6 umurongo wa 25. Yohana igice cya 6 umurongo wa 25. Now Bibiliya iratubwira, murabona iyi ni inkuru y'abantu Yesu yaramaze kubagaburira, amaze kubaha imigati, amaze kubagaburira byose, baragenda bageze hirya, baragaruka kandi babwira n'abandi bose, bongera kandi baragaruka kumushaka bagira ngo yongere abagaburire imitsima. So ageze ku murongo wa 25 Bibiliya iratubwira ngo bamubonye hakurya y'inyanja baramubaza bati mwigisha wageze hano ryari? Yesu arabasubiza ati nukuri ndababwira yuko ibimenyetso mwabonye atari byo bituma munshaka, ahubwo ni ya mitsima mwariye mugahaga. Mirongo 27 ngo ntimukorere ibyo kurya bishira, ahubwo mukorere ibyo kurya bigumaho kugeza ku bugingo buhoraho, ibyo umwana w'umuntu azabaha, kuko se ari we Mana yamushyizeho ikimenyetso cyayo. Umurongo wa 28 baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Now reba hano uyu muntu, aba bantu bamubajije barimo baragerageza kumutega kugira ngo barebe mu mirimo yose bagerageza gukora, ibintu byose bagerageza gushyiramo imbaraga, ikintu gishobora kunezeza Imana. Kuko yarababwiye ngo nimukomeze gushaka ibidahaza, ahubwo mushaka ibihaza, kandi mukorere Imana mubishyizeho umutima. So rero baramubaza bati mu mirimo yose dufite yose n'amategeko yose dufite agera muri 613 anarenga, buno hano Yesu aza n'abafarisayo bari bariyongereyeho n'ayandi. So ni iki kintu dushobora, nuhe murimo dushobora gufokasingaho, dushobora guhereza imbaraga kugira ngo tunezeze Imana? Mirongo 29 mvuko yabasubije, arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uyatumye. Bari bategereje liste iva kuri 1 kugeza ahari wenda ku 10 cyangwa se kuri 15, bategereje ko Yesu ababwira ngo ni mugende mufasha abakene, mugende mukore mu rusengero, mugende muzinduke, mugende mukore. Bategereje liste ndende kugira ngo bumve icyo Yesu ababwira gishobora kunezeza Imana, ariko arangije arababwira ngo umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye. Niki cyatumye Yesu yita kwizera umurimo? Impamvu Yesu yise kwizera akabigira umurimo nuko kwizera kubyara indi mirimo. Ntago nabujije abantu gukora, ahubwo nuko imirimo yose ukoze itabyawe no kwizera iba ari ubusa.
Yakobo yarabigarutse aravuga ngo kwizera niko kubyara imirimo, ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Ariko ntabwo ari imirimo ibyara kwizera, ahubwo ni ukwizera kubyara imirimo. Mu yandi magambo, iyo wizera Imana uhatwa n'urukundo, ugomba gukorera Imana, kandi ni nacyo kigaragaza ko uri umwana w'Imana, ko ugomba gukundana, ugomba gukorera Imana, ugomba kwera imbuto, ugomba gukora ibyo nk'abana b'Imana bakora. Ariko ibyo bintu ukora bifashwe n'iki, bihaswe n'iki, bisunitswe n'iki? Niki kintu kibigaragaza? So twebwe tubibona byarangiye, ariko Imana yo yonyine niyo ibizi ikiri mu mutima wawe. Niba ikiri mu mutima wawe uko ngewe nkubona kubera ko wamfashije, niba ikiri mu mutima wawe uko abantu bakubona yuko wagize icyo ukora, niba ikiri mu mutima wawe uko abantu babonye ko watuye, niba ikiri mu mutima wawe uko abantu babonye ko hari umuntu woherereje kuri mobile money amafaranga, cyangwa se wagize icyo umushyira, ibyo bintu byose bizagaragazwa n'Imana yonyine yo irondora imitima. Bibiliya nivuga ngo Imana yonyine niyo ibasha kurondora imitima. Ariko niba uhatwa n'urukundo, ugahatwa n'uko Imana yagukunze kandi yarangije kukwitangira, udafite icyo ushobora kuyishyura, udafite icyo ushobora kuyihereza, icyo kintu nicyo cyonyine kizatuma Imana bigaragara yuko wakoranye urukundo mu byo wakoze. So Luka, iyo usomye Luka igice cya 17 umurongo wa 10, iyo mirongo yose ndi kwitanga kugira ngo tuze gusubira inyuma tuyisome ku babishoboye. Luka 17 umurongo wa 10 haravuga ngo nuko namwe nimumara gukora ibyo mwategetswe byose, mujye muvuga muti turi abagaragu batagira umumaro, kuko twashohoje gusa ibyo twabwiwe gukora. Murumva iki kintu Yesu yabavuze? Yesu yarababwiye ngo nuko namwe nimumara gukora gusa ibyo mwategetswe, mujye muvuga ngo turi abagaragu b'imburamumaro, ngo kubera ko gusa twasohoje ibyo twabwiwe gukora. Iri jambo ndisoma naravuze nti iki kirashaka kwerekana yuko igihe cyose dukoze imirimo, naho wakora imirimo yose ukaba umuntu wa mbere ku isi wakurikiye Imana agakora imirimo, ngo iyo mirimo numara kuyisohoza ujye umenya neza ko uri umugaragu w'imburamumaro. Mu yandi magambo, uce bugufi wumve neza ko ibyo wakoze n'ubundi nta gishya kirimo, ahubwo nibyo wari ukwiriye, wasohoje ibyo wari ukwiriye gukora. Twigeze tubibona mu Bakorino wa mbere, ngire ngo igice cya 12, Pawulo yakoze imirimo arangije, Imana imugeza ndetse no ku kigero intumwa zose zitigeze zigeraho, agera ku ijuru rya 3. Arangije yikomanga mu gatuza, bivuga ntiyirekanye ko ari we, ariko yavuga ngo hari umuntu wabayeho wageze mu ijuru rya 3, ngo yikomanga mu gatuza. Maze kwikomanga mu gatuza aravuga ngo ni ukuri mfite icyo kwirata koko kiruta icy'abandi bose, kubera ko Imana yanteje intambwe, ndenga ijuru rya mbere, ndenga ijuru rya 2, ngera ku ijuru rya 3. Niwe muntu wagize iyerekwa rikomeye hamwe na Yohana, uriya w'Ipatima wagiye mu kirwa cy'Ipatima akahishurirwa. Abo bose bari bafite ibyo kwirata, ariko Pawulo aravuga ngo ntago mfite icyo kwirata, ahubwo ngo mu ntege nke zanjye niho imbaraga z'Imana zizajya zigaragarira. Haleluya. So mu ntege nke z'umuntu, nk'umwana w'umuntu, ibyo wakora byose, ibyo wageraho byose, mu ntege nke zawe niho ukwiriye gushakira imbaraga z'Imana. Ntago imbaraga z'Imana wazishakira mu gihagararo cyawe, cyangwa se mu byo wakoze muri performance yawe, cyangwa se mu byo wabashije kugeraho. Intege nke zawe nizo zonyine, ariko mu yandi magambo niyo secret Imana ishobora kugaragariramo. So Pawulo rero yaratangiye kwiyemera no kwizamura no kwishyira hejuru, ariko aravuga ngo ntago mfite kwirata, ahubwo mu ntege nke zanjye niho imbaraga z'Imana zizajya zigaragarira. Haleluya. Murumva ko nta kindi dushobora kwirata, nta kindi dushobora kubwira Imana ngo tuyikange, usibye gusa kuyizera, usibye gusa kwibwira ko nta wundi twiringiye, n'ibyo dukora byose tubikoreshwa n'urukundo rwayo. Waba uhari uri kunkurikira warakijijwe, ariko wari utaramenya ukuri neza kw'icyarwa ikwiye kunezeza Imana. Performance zawe zose ukaba warakoze, ukaba waravunitse, ukaba warageze ahantu henshi bakakubwira imirimo itandukanye kugira ngo unezeze Imana, ariko banza ureke gukorera Imana ubitewe nuko igira ikizakora. Banza umenye neza icyo Kristo yakoze ku musaraba. Yaragukunze utari ugukundwa, yaragupfiriye utari ubikwiriye. Icyo ukwiriye gukora cyonyine nuko ukwiriye umwenda uyifite n'urukundo, nuko ukwiriye gukora ibyo ukora byose ubihaswe n'urukundo. Waba uhari utarakizwa, ukaba ukurikiye Himbaza TV, iyi nyigisho utarakizwa, niwo mwanya mbonye ukubwira ngo egera Imana.
unezeze Imana gusa, umutima wawe uyufungurire, wizere Kristo nk'umwami n'umukiza, nawe aragutabara, nawe aragukiza, nawe arahindura ubuzima bwawe. Kandi nzi neza ko ibi ngibi birakora, byarakoze, biracyakora kandi bizahora bikora, ko umuntu wese wizeye akizeza umutima we akatuza akanwa ke, Imana iramubabarira, iragukura mu mwijima, irakuzana mu mucyo w'itangaza, utangire ugendere mu rukundo rwawe. Nta gihombo kirimo, nanjye narabibonye. Nahoze henshi hakomeye hanze mu mwijima ukomeye, nitugirira ubwo buntu nzatanga ubwo buhamya. Ariko icyo naringamije muri uyu mwanya, icyo nahawe n'Imana, nuko gusa tugomba kugendera mu kwizera, tukareka performance yari yo yose, kuko ibyo ngibyo ntago bishobora gukora ku mutima w'Imana. Igikora ku mutima w'Imana nuko tuyizera, tuhatwa n'urukundo rwayo, yuko yadukunze, natwe tugakora ibyo dukwiriye gukora tubikoreshejwe n'urukundo. Murakoze cyane, ndabashimiye. Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha. Reka dushimire Imana kubw'uyu mwanya, hanyuma dusoreze ahangaha. Data, ndagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza, ndagushimiye ko wongeye kwemera kandi ko tuganira kubwira ijambo. Ndabizi neza ko ridatambukiye ubusa, ahubwo hari icyo ukoze gikomeye cyane mu mutima wanjye, mu mutima w'abaryumvishije, no mu mutima wazabasha kurikurikira bose, kuko tuzi neza ko Bibiliya iratubwira ngo nimumenye ukuri, ukuri kuzaba batura. Kandi ntago twamenya ukuri tutabashije kukumva. Niyo mpamvu tubashije kumenya neza ko ikinezeza umutima w'Imana ari uko twizera, kandi tukizera tubikuye ku mutima. Imana yarangije kunezerwa byuzuye kubw'igitambo cya Kristo. Data, turagushimiye ko watanze igitambo cya Kristo, Kristo akaza agakora byose bihagije, akabasha kunezeza umutima wawe, hanyuma ukaduha ikitaruhije nk'uko bivuga muri Yohana wa mbere igice cya 5:3, ngo ukaduha itegeko ritarushya, ngo ryo kwizera Kristo, twamara kumwizera tukayoborwa n'urukundo mu byo dukora byose, ngo kandi amategeko yose akubiye muri urwo rukundo. Turagushimiye ibyo wakoze, turagushimiye ibyo watugize byo, ukatugira abana bawe, ukatugira abatambyi, ukatugira abera, ukatugira ubwoko bushya, ukatugira ishyanga ryera, ukatugira abantu wironkeye mu maraso Yesu Kristo. Niyo mpamvu natwe ibyo dukora byose uduhe guhatwa n'urukundo, kwizera kwacu kugurumana mu mitima yacu, kugeza igihe dushobora no kwitangira bene data. Urakoze kubw'aka kanya, urakoze kubw'uyu mwanya mwiza. Icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.